Ndagifashe. Shakira akazi iwawe. Mu mujyi bimeze bite se? Ni sawa. Turashize. Uretse gatoya wanjye geraho utazanamo ibintu byo gusesereza warupfu. Hari ahantu ngiye kukuragira akazi kandi ubwo ni kwa fanda, ubwo urebye nabi ino ryazivanamo ranini. Reka mbwire nuze. Kereka abanza agasusura izawe nkabona ko yabikoze, ariko atabikoze ntabwo njye nabyemeye. Buretse tugende nzahakwereka. Tugende nabi. Mbona wewe, mbona wewe mobali nangaye. We, ninde wapfuye, ninde? Don't run! Murife! Murife, don't run! Akazi bagusigiye wagakoze se? Kabaye. Tonde ata wagifite, hari icyo naba birimbiriwe. Murantuka se mumbaza? We, ninde wapfuye, ninde? Asa ubundi ushinzwe iki hano? Ahubwo mwebwe muje kureba iki hano? Mufite ubwonko bwinshi. Ahubwo bose ari hehe ngo wa mwafande numvaga bavuga ari hehe ngo nisabire akazi? Reka mbwire nuze we. Uyu si pagasi mugenzi wawe? Upagasi akareka none umwana wa bosi. Reka mbwire sata, reka mbwire. Ntabwo se wari ubizi none uje Ntago nkuko? Ntago nari mbizi. Nta kazi gahari, genda. Urakama. Turashize. Wowe satani. Wabonye ko akazi nzakabasha, ndakishe. Uramwishe. Ndaki- Uzungu uri gukubita. Si igisambo. Reka mbwire nuze we. We, ni bosi uri gukubita. Hereza biriya. Akira mwambike bosi wanjye. Ndakubaha bosi. Ndakubaha nanjye no kugusaba akazi. Wari uje kunsaba akazi ukanambwita? Nabona yindi nayo itari igisambo. Muhungu wanjye, mva nkubwire nyine, niwe mureke mbabwire uwo mwuka umukirya muri ya store. Reka mbwire sata. Intoki ze Reka mbwire muzikureho nuze we. muzigaburire ya mbwa yanjye njya njyana ku kazi kumfasha ukuntu nahigira ibintu by'ibisasu. Ndagiye. Ababwire abagabo mwe murimo kuntega, ariko ningera ikuzimu. Reka mbwire sata. Buri muntu wese. Reka mbwire nuze we. Buri muntu wese ndamufata. Intoki ze ndazisoroma, ndagiye nzigereka hejuru y'ibituri.